Mu Rwanda dufite amoko y'ingurube atanu, ageze kuri atanu. Dufite ubwoko bw'imbyeyi aribwo twavuga Landrace na Large White. Akenshi iyo ugiye gutoranya ingurube ureba ku mabere yayo, rero amabere usanga arizo zifite tuvuge umubare munini w'amabere. Noneho icyo gihe kandi kubera yuko ari ubwoko bw'imbyeyi bwatoranyijwe, usanga ari bwo bwoko bwiza bushobora gutanga nyine umubare munini w'ibibwana biba byifuzwa. Ubundi bwoko dufite Duroc na Pietrain. Landrace na Large White zigira amavuta menshi. Rero akenshi iyi Duroc na Pietrain, kubera ko bidakunze kugira amavuta menshi, abantu barazikunda cyane cyane iyo bageze mu gushaka umusaruro w'inyama. Ubundi bwoko bwa gatanu ni ubwoko bw'inyarwanda, akenshi bifite ibara ry'umukara. Nayo ni ingurube nziza kuko iba iba mu gihugu ihishimiye, nta kibazo ifite. Ni ishoramari ryunguka kuko ingurube ni itungo ryiza rishobora kunguka mu gihe gitoya. Naba nk'urugero, nk'iyo ufashe tuvuge ingurube ihaka amezi 3, ibyumweru 3 n'iminsi 3, kandi iyo igiye kubyara ntayiguha munsi y'ibibwana 10. Rero urumva mu gihe cy'amezi 3 ukaba ubonye ibibwana bingana gutyo, nyuma y'ukwezi ukabicutsa, ni ukuvuga mu mwaka ishobora kubyara inshuro zirenze ebyiri, kandi ariko ubona umubare munini w'ibibwana. Urumva rero ingurube yororoka vuba kandi ikaba yaduha n'umusaruro uhagije mu gihe gitoya.